Yo, igikoko bogari na kibonyi, ariko Uyu ubona wigira igikoko mpari. Ririho igikoko. Koko. Mpari uri kugabanya ikihe kinure se? Uzabyibuha wowe se ko waje? Njyewe se? Eh. Njye ndi kugabanya ikinure ariko. Ikihe? Ikindi man, njyewe ngira igitesi. Ugira? Ngira Igitezi. igitesi man. Kugabanya kano. Njye icyiza, nyuma yo kuba ibogari nsigaye ndi na mwiza, wabibonye? Reba ukuntu ndi cute. No, nta mekikoro. Ayiwe. Yo Clapton, ukuntu bimeze, ngiye nshaka gushyiraho like umuntu njya nkubona wakoze amavideo wabaye urusore cyane, urumva dushete uzatanga undi kuzana akaboko agapinya nk'aka Rutambi. Dushete? Uzatanga undi. Njyewe nabishatse bwacya byaje. Erega wowe urarya man. Ndarya pe. Njyewe se ntabwo ndya. Ese utarya ahubwo? Nzatangira kurya ejo bundi. Udafite resitora wajya urya. Ase man, resitora yawe wajya ungenera nk'ibiryo gatatu mu cyumweru. Ariko wajya uza ukarya nka kane mu cyumweru, nta kibazo. Clapton, nzajya nza nerekana iyi video mfata ibiryo. Ikibazo usigaje. Nzajya mbimara. Ibyo wariye byose. Nta kibazo. Nusigaza. Clapton, kane mu cyumweru nze kurya. Yego, ibyo bakora byose ubimara. Haba i Nyamirambo, haba i Nyamata. Abantu uzagende bakwarurira ibiryo by'umuntu umwe, nubimara uzajya uzurya, nutabimara uzahita ubyishyura. Nzajya mbimara powa powa, bogari bizaza.